Hello guys, ni zeri kumeze neza aho muri hose. Ni muri mushyashya hano ngiye nitwa Cyusa Etusi. Rero tugiye kurebera hamwe uyu munsi, ntabwo nigeze mbiyereka kwa kubintu tugiye gukora n'ibintu bya pratique. Kandi ndabizi ko biri bubafashe aho muri hose. Rero tugiye kurebera hamwe uburyo ki wakikorera inzara wibereye mu rugo. Utagiye kurinda utanga amafaranga mu mujyi cyangwa ahandi hantu ukoresha iki ukoresha inzara. Rero birahendutse cyane, icya mbere ni ukubishyiramo iki umuhate. Njyewe rero kwa ko mbere najyaga nshyiraho inzara zikambangamira kandi natanze amafaranga yanjye menshi, bigatuma ngira ute bigatuma nzivanaho ya mafaranga adashizemo. Nawe urumva gutanga amafaranga uvuga ushyizeho ikintu cya target uvuga ngo zizazimarana ukwezi, uzazimarana iminsi ingahe, nubona zimarane cya gihe wasetinze birakubabaza. Mfata umwanzuro rero. Noneho ikindi najyaga nshyiraho inzara, nagendaga nyine bakanshyiriraho inzara, noneho urwara rukavaho. Havaho nkananirwa kurwisubirizaho, bikansaba kuzasubira mu mujyi kuko nakoreshaga mu mujyi bakansubirizaho rwarwara. Hari n'igihe nagendaga nasanga bafite abantu benshi pe akabura umwanya wo kunsubirizaho rwara kubera processes ndende. Ndavuga atari gukubira iki ngiwe, ntabwo uri inzara ngo rwara rwavuyeho ngo ngende uyisubirizaho. Ubwo ndangije indwara ndazikura ngurana ko urindangije ntangira kujya nishyiraho urwara rwavuyeho. Ato zazindi nashyizeho zivuyeho ndabona ati reka njye nzishyiriraho nanjye igihe ndi mu rugo ndi gukora imirimo nzikureho, igihe ngiye ahantu nzishyirireho. Ntabwo bitwara iminota myinshi pe, bitwara nk'iminota igeze muri 30. Wabiteguye rero wagenda ahantu usa neza, inshuti zawe ntizigucishemo ijisho. Ariko zikugenda ahantu inzara zisa nabi, ifite verine utahanaguye yarashishutse, umva biba bisa nabi. Rero na niyo mpamvu navuze ati reka mbakorere video iko ishobora kugufasha nawe ukamenya kwishyiriraho inzara aho kugira ngo ujye utanga amafaranga buri munsi buri munsi, cyangwa urwara rwawe rukavaho bikakunanira kurusubizaho. Nanjye mbere nkibibona nabonaga ari ibintu birenze, mbona ntazabishobora no gukata urwara njye, nubonaho no gukoresha kupongiringi ntabwo nari mbizi, nzi gukoresha urwembe mva ndabyiga. Rero tudatinze, niwe mushyashya hano nagira ngo ngusabe ngo ukore subscribe, nurangiza ukore no ku kazi ujya kari ku ruhande, nzajya na uploadinga videos zajya ubona ka notification video yanjye irebe mu ba mbere. Kandi rwose mwemeje kubashimira, muri kumfasha, muri gusharinga inshuti zanyu, ndi kubona ama notification menshi ambwira ko ibintu mbagezaho mubikunze. Ni ukuri ndabakunda pe, nanjye ndabakunda ndabakora, mukomeze mukigikire umva channel yacu igere kure. Nicyo twifuza muri uyu mwaka, mumfashe rero. Rero tudatinze ngiye kubanza mbereke ibikoresho turi bukenere. Of course turabanza dukenere iyi kupongre. Iyi kupongre ni ingenzi kwa kuko idufasha guca inzara no kuzicunga neza. Ikindi kintu turi bukenere, turakenera aka kantu kameze nk'akarimbi. Aka kadufasha kwa ko ngiye nari maze iminsi nkweho inzara, hari ahantu nka korisi yagiye isigara iramfasha guhanagura hahandi ko yasigaye kugira ngo ninza gushyiraho indi kore bize kunyorohera. Ikindi turi bukenere, turakenera kore. Of course ko akangaka sorry akangaka wakabona ahantu hose bacuruza ibintu by'amavuta, ibintu by'inzara wakabona, kandi nakagusa cy'atanu kupongere ni 5 nta muntu utabizi. Kore nayo kwa ko narirwo nkibitangira kwishyiriraho inzara naguze kore ya yindi ifite akabrose nyine umuntu akoresha ari gushyiraho kore. Reka mbibereke.
ka kandi kaba kameze nka ka verine. Cyangwa ushaka kugura kore ya yindi isanzwe dusanzwe tuzi ko badukoresha, dore ukuntu yitwa ya yindi dusanzwe tuzi ko badukoresha, wowe ukafata kakaboro ko muri verine akaba ari gukoresha, ukazaza ari gukoresha kuko gusuka kore kurwara cyangwa kunoza utabizi utabimenyereye hari igihe utabishobora. Abagore rero nakaguze bibiri bibiri rero karamfasha, nako ntabwo wakomeka inzara udafite kore. Ikindi turi bukenere, turakenera aka karoso. Akaroso karamfasha nyine guhanagura twa tuvumbi twagiye tuva ku nzara, ariko utanagafite nta kibazo. Ikindi turakenera verine. Verine guhagura iyo ushaka verine ahantu hose biterwa niyo ariyo. Nk'izi zimeze gutya zigura 500, ushaka kugura umweru, ushaka kugura biterwa niba rukunda. Ariko ngiye kwa ko nafite andi maverine nagiye nsiga, iyi niyo narayibonye mbona ndayikunze, ndabatireka aba ariyo nzasiga ubutaha. N'ibikoresho turi bukenere dukora inzara zacu. Ikindi turaza gukenera inzara, ariko mfite ubwoko butatu bw'inzara. Hari izi nzara naziguze igihumbi, naziguze igihumbi ariko izi zirakase ni ndende, kandi izindi ntiziba ziri muri kano ka buwate. Iziri muri kano ka buwate ni izi zisa gutya, izigiye gusa zibonerana za miliwari, ariko ntabwo nari gushishikariza kuzigura kuko nasanze atari nziza. Iyo umuntu asize verine iza iriho ibintu bimeze nk'iminkanyari, kamwereka ukuntu za imeze, iza imeze nk'iriho iminkanyari. Noneho hari izindi ziri muri kano kabuwate ariko ntaguranyemo, ni izi ngizi naziguze zisize, ariko nazo sinagushishikariza kuzigura kuko ziraryana, ntabwo ushobora kwishima. Do turasongoye ukuntu, ariko nazo aba ari nziza uramutse ufite nk'ikirori cy'umunsi umwe cyangwa cy'amasaha, ufite stress zo nta mwanya ufite nyine wo gusiga verine, wazigura ukashyiraho kuruka womeka ukigendera. Izindi ni izi ngizi z'umweru ariko zavuye muri kano gashashi. Izi z'umweru ntabwo zikase kuko urabona ururwara, urabona ururwara uko rureshya. Njye nabanje ndazigabanya, ndavuga ati ntabwo izi nzara ntabwo nazimara, ni ndende pe, izi ni ndende kuko urabona niba rute izo nagabanyije ndi butere nazishyize muri aka gashashi, izo ntari butere nazishyize hano. Noneho ikintu nakwereka cyagufasha ni uko ushaka kugabanya indwara, kamufate nk'ukurura, reba ko uri ukuntu urunguru rureshya, unashyize hehe hano. Ugenda ufata haba hariho amanimero nk'iyi nimero kabiri, ugenda ufata ukagenda ugera kurwara aho rukwiriye akaba ariho ugira ute urushyira. Noneho ngiye ndashaka kugabanya uburebure, fata kupongere yawe bisanzwe, fata kupongere yawe bisanzwe nyine nk'uri ugiye guca urwara, ugakata ugakuraho warangiza ugafata ka kantu kawe nakweretse karanoza, ugacunga utwara paka nyine ubonye ko ruranganiye. Iyo ushatse n'aya manoza yo ku ruhande wayakuraho, reba urabona rutagabanutse. Ubwo nyine wakata bitewe n'ingano y'urwara ushaka, urabona ko rugabanutse rutari urwaki rutari nk'urwa mbere kuko nakuyeho already urwara rungana gutya. Ubwo rero tudatinze nabereka ukuntu ushaka kwigabanyiriza inzara ukazitera mu kigero ushakamo. Rero ngiye tudatinze reka dutangire izo ngewe kwa kujya video udatinda, naje nge nazigabanyije izo ndabitere. Ubwo nabanje kukwereka ukuntu wowe wazigabanya.
ngiye izo ndi butere nazishyizeho ku ruhande mu gashashi. Mwana ndabagira ntizihanga. Iza mbere ni izi, iza kabiri ni izi. Eh guys, aka ngaka kaka buwate kagura bitatu, nakaguze bitatu ariko bwari ubwa mbere ngiye kugura inzara. Ibi ni by'inzara ntabimenyereye, ntacyo zitwaye. Ako kintu nazange ni uko iyo usize urwara haza mu tuntu tw'iminkanyari ukuntu, kandi si ni ukuzitera, wamara kuzitera ugasiga verine bikaba birarangiye ukabona bisa neza. Noneho ikindi naje naciye iki inzara, urabona ko nta bikoresho byinshi bigize ute usabwa. Icyo usabwa ni iki? Ni utuntu tutarenze tungahe kandi watubona nk'iyi ntuza kode. Nyimaranye igihe pe, nyimaranye maje kuyitera nk'inshuro zirenga umunani, kandi urabona ko ikika kirimo. Rero tudatinze, reka dutangire. Ndatangira nkuraho iki, mparura inzara kugira ngo kore ize gufata neza, ku buryo ntazajya ngenda urwara rukagira ute ukabona ruvuyeho. Nabanza ukagira ute ugahanagura inzara zawe, wamara kuzihanagura ukagira ute noneho ikindi kintu nibagiwe ni disorufu, nayo mfite yarashize, nayishyize ahantu nibagiwe kuyipfundikira. Nsanga yaragize, yarumye, yashizemo nyine, yabaye amazi kubera ko disorufu ni nka kore. Noneho ugacunga, ufite inzara urazicunga. Noneho biba byiza uramutse ufite inzara ndende wabanza ukazigabanya, biba bisa neza nabyo ushaka gukomeza. Njye ntabwo nazicyangwa nzisesereze cyane kubera ko n'ubundi inzara zino ngiye gutera ntabwo nzazimara zaho igihe. Nzazitera icyo ngiye kuzikoresha cyangwa ahantu ngiye kujya, nimvayo nzikureho nkomeze imirimo yanjye. Wa wundi uba uvuga ngo iyo mfite inzara ngo ntabwo mfura, ngo nta kintu kimwe ngo nkura, ngo mfura rimwe mu kwezi, nshizamo izo stress nari nzihaze. Nkeneraga kwambara umwenda narawambaye, kujya kufura bikaba ikibazo. Nkaba ati ninye mfura nkajya mu mazi cyane, inzara zanjye ziragira ute? Inzara zanjye zirava. Ubwo rero no kuri aka kaboko nako turagakora. Abantu mudafite imoso ikora ndabakomeje, nanjye yanjye ntikora neza ariko uragerageza, ntabwo ari ibintu bikomeye pe. Nabonye ko inzara naje nyaziciye kugira ngo inzara itaza kuba ndende. Ubu rero nangije gucunga inzara, ka kantu kanjye nicyo kamaze, ka karoso kuramutse utanagafite nta kibazo. Urumva ikindi kintu ngiye gukora, ubwo ngiye gushyira hehe kore hafi. Iyo ufite disorova uhita uhanaguzaho disorova ku nzara zose, warangiza ugatangira ukazana inzara zawe kore. Kamere kuri izi izi ngizi rero uko urwara rukurikira. None ko nagiye mbitondeka, niko ubitondeka kugira ngo utaza kugutwara ki umwanya muremure. Sasa rero urabanza ugafata rwa rwara rwawe ukarugira hehe ku nzara, urabona ko rukwiriye ahantu hose. Warangiza ugafungura ikijumba yawe, ari kuri kano kaboko, nibyo byiza.
mafungura iki naza gusoye kore yawe ugasiga hehe ugasiga kurwara rwawe ugafundikira kore kugitashiramo hanyuma isosa ugatera ugatangira gutera ubwo udashaka urwara rureshya warugabanya nyine kwa kundi nabiberetse sasa ugakurikizaho urwara rwa kabiri urwara rwa kane narwo urarufata ukarugeraho urabona ko nibeshye uru ni runini ushyirahura urabona ko runo narwo rukwiriyeho ashyiraho ikikore yawe waba ushyira kore yawe ugafata ahantu utashyize kore ukabona guhomeka hehe kurwara maze urebe ko uzongera kugenda usaniye nabi sasa ugakurikizaho urundi rwara nuru ushyizeho urundi rwara nuru urabona ko rukwiriyeho neza bitogiye bitewe cusiganaho kore urabona ko yakore ifite akaroso igufasha cyane mu gushyiraho kore uhita ushyiraho urwara rwawe gutya bimaze kumbwira ko bitaba bisa neza reba bita n'uru rurafukose uru rusigaye n'urwa hano urabona ko narwo rujyaho neza naho ukagira ute ugashyira cyane iyo wagira ute ntabwo bishobora kuva kukudo abantu bakunda inzara ngufi ya nyine nawe murabyumva ugomba gushyiraho inzara wazigabanya ukoresheje kupongere kuri ana biberetse naho ugashyira urambwira waza umbaza iki mu by'ukuri waza umbaza iki ku bihumbi byawe bingahe ukikoreye inzara ugasana uzi kujya mu bandi bana uzi kujya mu nshuti zawe mu bakobwa inshuti zawe b'abasirimu bazi ko uri umusirimu ukagenda ufite ibyara bidaciye mva aba ari ikibazo noneho ukajya ku kandi kaboko ubungiye ku kandi kaboko ni gutera aka uba imaze ibanga nakwibira ni uko wabanza akaboko nyine uburyo ukabukoresha ibumoso kuko ibumoso uteye ibumoso byakugora ariko kuko n'undi gukoresha ibumoso urwara n'urwa hano we yego ugakurikizaho urwaha ukurikizaho urwaha ngaha mucezame tugiye kujya twiga ibintu ku buryo ki tuzaraye tugenda dusa nabi abantu bakagira ute abantu bakaduseka tugomba kuba rusirimo ahantu hose kandi ku mafaranga makeya rero ntabwo wambaye ngo uratange ibihumbi icumi byawe ugende bagushyirireho inzara zimare iminsi itatu ukureho izo nzara rwose amafaranga y'inzara ushaka ikindi kintu muyamaza dusa neza kandi ku mafaranga makeya ndabizi ko iyi video iri bubafashe kubera ko iyo byari bingeze ahantu mu nshirizame afata amafaranga iminsi ingahe itatu nkabona ngo inzara zivuyeho urwara rukava kubera gukora mu mazi ariko iyo mbishaka
iyo mbishaka nzikuraho zisize navemune, narangiza nkagira ute nkazongera nkazomeka. Siko binaniye bandi. Ubwo nyine nanjye nagabanyijeho gatoya ariko aterwa n'ingano y'inzara ushaka. Abantu bakunda inzara ndende bazirekera gutya. Sigaye ikintu ukora, ugenda ugira ute uringaniza ku mpande, nimba nta rwasigaye nta ruri ku ruhande. Urumva gacunga avandi ukuri kw'Imana, nizeye ko aya mafaranga y'inzara utazongera kujya kuyatanga kuko ubonye ko wabyikorera nawe. Yanjye amaso yanjye sari abantu bakoresha imoso ndabasuhuje pe, kandi arijye uzi no gukoresha imoso ukaba uzi no gukoresha indyo we, narakize. Nuna bitameze neza gupfundikira kore yawe kuko akazi ka kore karangiye, akazi k'ikinigi. Ukurikijeho rero icyiverne yacu tujya gusiga verne, noneho iyi verne ahanini akenshi nabonye ko idakenera nitre, nabonye idakenera nitre pe, ishaka wayikoresha yonyine. Noneho icyo ukora urasiga nyine bisanzwe, no gusiga verne nabyo muzi we ko mugiye kubibigisha nabyo. Siga verine nk'uko bisanzwe, ibi nanjye ntabwo nari mbizi pe, nanjye ntabyo nari nzi. Noneho ngiye no gufata kupongere sinari nzi, ubundi nanze gucisha urwembe. Numva nacishaga urwembe inzara kandi nkanazica neza. Kuma rero kupongere ngo mucire ndanje rero nta kintu gisuzuguritse kirimo, nta n'ikintu kinaniranye kirimo kuko ibi byose ndi gukora nawe washyizemo umwete, wagira ute ntawushobora. Haje urebe rizati yabyo nyuma, tubikunda kandi ndabizi ko uzajya ubyikorera nawe. Inzara zigura igihumbi verinesensa kure ni barizirita ye nakase binini gusa nyine nawe ujyanwe mbikwereke neza utaza kugera utaza kumbwira ngo hari icyo utabona. Nubwo nitwa njya ku ruhande ngufunga ngo kandi kabuga nkore inyuma ya video wapi kugira ngo nkwereke ko ibyo ndi gukora nawe wabishobora, kuko njye nanjye akaryo kanjye akamaso kanjye nta kintu kishoboreye pe. Kubyibuze urabona ko ngerageza
noneho akandika tipu ushobora gukoresha, ushobora kuvuga ngo ukajya uzisiga zitarangiye, ukajya uzisiga waziciwe ukazishyira ahantu. Icyo ukora wowe ni ukuzishyira ahantu zikumvire, ntikagire ute ikura. Urabona ko nyine dusoruva neza neza. Ubundi urabona ko nyine dusoruva. Nizera ko mwabonye ko na byinshi nshatse nasigaho indi kushi. Disolve kuko ubwayo nayo iba yifitemo disolve. Waza umbwira iki, ugiye umeze utya, usa neza, ari we wabyikoreye ka kantu ko muri kupangire, ikintu kadusaba kadufasha noneho ukagenda ukora muntu kugira kwa washyizeho ntuza washyizeho kore ngira gutya nyine kugira ngo utandukanye inzara na kore. Ese urambwira ngo bijya kunanira kuko urabona ko ni kushi ya mbere, iyi ni kushi ya mbere, ni kushi ya kabiri. Wagura nawe ijana na kundatu nawe ndarangije rero. Ibi nawe wabyikorera, wabyikorera wifashishije biriya bikoresho nakweretse. Nagira ngo duse neza kandi dukoresha amafaranga makeya, ya mafaranga wajyanaga mu mujyi, ya mafaranga igihe urwara rwavagaho ukarindira ko uzasubira mu mujyi kurusubirishaho. Rero iki nicyo gihe cyawe ngo nawe utangire ubyikorere mu minsi iri imbere, ahubwo ngendaho na nzashinga na salo nkajya mbikora. Rero umuntu wikorera inzara akaziterera hari icyamunanira, nawe rero wabishobora ko ntacyo nkurusha. Ikindi ndakwinginze ngo niba uzi ko hari umushito wawe wajyaga ukurishaho urwara rukomoka akananirwa kugira ute kurusubizaho cyangwa akahita zikuraho, ndakwinginze ngo umusharinge ino video. Ndabakunda cyane. Rero iki cyumweru ni icyumweru cyo kwitaho kandi ku bintu bya makeya, ku bintu ubwacu dufite. Ntuzacikwe na video nzagukorera y'ukuntu wakisiga aga simple makeup ukagenda usa neza apana kujya tugenda tuyaga. Komeza rero nshyigikire, mukomeze mukigikire. Ndabakunda cyane, mukora shares,
mukora like, mukora subscribe. Niba uzi ko utarakora subscribe ukaba warangije kureba ino video, fasha uyikore kugira ngo channel yacu yaguke, kugira ngo channel yacu itere imbere nk'izindi channel ujye ubona. Rero wambanira kuri social media, ndazikoresha kuri Instagram nicyo se dusimiya Aniston, TikTok nicyo se dusimiya Aniston. Mukomeze munshyigikire rero, ndabakunda cyane, bye bye.